Yesu ashimwe. Mbese mwaramutse neza. Twongeye gushima Imana yo itanze aya mahirwe yo kubona undi munsi mushyashya, itariki nshyashya. Aya ni amahirwe akomeye tugize nk'uko murambivuga, kuko hari benshi cyane batagize. Ni amahirwe tugize ariko dukwiye kubyaza umusaruro, bitaba ibyo ngibyo akaba umwaku kuri twebwe. Kuba turamutse ni umugisha mu gihe tubibyarije umusaruro, ariko kandi bishobora no kutubera ikibazo, kubera yuko abagiye ibyabo byarangiye umunsi nta cyabo cyongera kwigwaho. Kuri ino si nta handi mugabane bahategereje, byaba ibyiza cyangwa ibi, ibyabo byarangiye. Imirimo yabo bakoze iragenda baherekeje, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko noneho twebwe tukiriho uyu munsi, hari ibyo twakora uyu munsi bikaba byatuma hari igihinduka ku mateka yacu hano ku isi, byiza cyangwa bibi. Reka rero nk'ingingo wowe ugeze muri uno munsi wundi, ube careful, witonde cyane. Uyu munsi kongerera amahirwe yo kongera kubana n'Imana mu cyimbo cyo kuyakwaka. Turacyakomeje bya byigisho byacu bifitiye isanzwe tuvuga ngo kwihana ibyaha no kwibabarirwa, kwihana ibyaha no kwibabarirwa nk'icyo turimo tureba. Sorry mwanyihanganira. Nabashimiye ukuntu icyigisho cy'ejo twagikurikiye. Burya ni gahunda y'Imana. Imana niyo yigisha, twebwe byacu ni ukuba igikoresho cyayo gusa. Ndetse burya bikaba byiza ko nta cyigisho kibaho gikomeye, nta n'ikibaho cyoroshye. Kuko yaba umuntu yakizwa n'ibyigisho bikomeye cyane, ibyigisho nawe yabwirizaga igihe yabazaga inkuge biba byarakijije abantu benshi. Ariko natunguwe nuko byashoje nta muntu umwe bikijije, keretse wabyigishaga wenyine niwe byarokoye. Cyakora ngo Imana ngo yamuhembye nawe umuryango we nko kumushumbusha. Ibyigisho nawe yigishije imyaka 20 byarangiye nta muntu umwe ubashije kwihana. Ibintu nabyize bintera ubwoba. Noneho icyigisho Yona yigishije kitafashe n'isaha yigisha, kitamufashe iminota 20, kuko ijambo ry'Imana tuvuga ko yavugaga ijambo rimwe ngo hasigaye iminsi 40 bikarimbuka. Wari umutwe w'icyigisho, ukabikibwiriza, ukaba n'umusozo. Igihugu cyose amateka arahinduka. Mu yandi magambo rero, nta kibwiriza kirimo gikomeye, nta n'icyoroshye, ahubwo igikomeye ni ukuntu wagifashe. Icyoroshye ni ukuntu wabifashe. Amagambo niza avuga ngo Uwiteka azi neza ko ijambo ryose yandikishije hari aho ryavana umwana w'Imana, hari n'aho ryamugeza, uramutse uryitondeye. Ukuri kose kuri muri ino jambo, yaba kuri gahunda ya temperance, yaba kuri gahunda y'ibyamwuka, ubuhanuzi, amateka, ngo azi neza ko kuri mu ijambo ry'Imana, umwana w'Imana aramutse awukurikira hari aho kwamugeza. Ibi bivugiye ukuntu icyigisho cy'ejo cyagenze, cyatambutse bitameze neza, ariko nashimye umusaruro cyagize n'ukuntu cyakurikiranywe. Ni ukuri Imana ishimwe ko abana bayikomeje kubana nabo, kandi n'umutagwisari tuzagororerwa. Nta wundi mugambi w'ibi ngibi nuba mubibona, nta wundi mugambi dufite twiga ibi ngibi. Ntago tuzabonamo diporome yindi yo muri iyi si, ntago tuzabonamo ubundi bufasha burenze wenda ngo habonekamo umusaruro w'amafaranga. Oya, nababwiye tuyitangira ko umugambi w'iyo byigisho ni ukwihana ibyaha no kubabarirwa ibyaha, kuko niwo mugambi Yesu yasigiye abigishwa, niyo poroje yari abasigiye agomba gukurikirana paka igihe agarutse hano ku isi. Yarababwiye ngo ngiye kubungura ubwenge mbunguye. Ntabwo ari ubwenge bwo kuzamenya gukora amabizinesi, si ubwenge bwo kuzamenya gukora ibi ngibi n'ibi. Ubwenge mbunguye ni ubwo kumenya iki ngiki, ngo kwihana ibyaha no kubabarirwa ibyaha. Nibwo bwenge. Ubu bwenge bukwiye gusobanuka mu mutima w'umuntu, icyo kwihana icyo ari cyo no kubabarirwa icyo ari cyo. Noneho kandi bikwiye kwigishwa nyuma yo gusobanuka, bikwiye kwigishwa bihereye i Yerusalemu. Twabonye ko Yerusalemu hari ku cyicaro. Uyu munsi rero Yerusalemu ntabwo ari guhera, ahubwo ibintu bikwiye kwigwa bihereye kuri njyewe. Bikwiye kwigwa bihereye kuri njyewe uri kubivuga, nawe uri kubyumva.
twabonye ejo ingorane nyinshi zigiye kuba, aho ababwiriza benshi babwirije ubutumwa, amakorali yaririmbye ibyo kuza kwa Yesu no kwihana ibyaha, abantu benshi bavuze iby'inkuru bagiye kubwirwa amagambo akomeye ngo ubwami bw'Imana ntabwo buri kure yawe, ariko kandi nta nubwo bukuriho, kubera ko ubutumwa butahereye i Yerusalemu. Nicyo rero turimo dushaka cyane ko ubutumwa bwahereye i Yerusalemu buhera ku muhirike, noneho byanze bikunze n'ubuhereye i Yerusalemu buzagera i Samariya, bugere i Galilaya, buzagera ku isi yose kuko bwahereye i Yerusalemu. Ejo rero twarebaga ikigisho cyatubwiraga ngo igenamigambi ripfuye cyangwa umushinga wizwe nabi. Uyu munsi ndakwinginga ndakurarika ngo tubane mu cyigisho ijuru ryatumye ko tubanamo cyitwa urusaku rwa mu gicuku. Nicyo tugiye kurebana, urusaku rwa mu gicuku. Mu gicuku igihe abantu bose bashyizeyo, bose basinziriye, urusaku rwa mu gicuku. Reka nkinginge ngo duhombeke amaso, twiragize Imana Data kugira ngo iyobore imitima yacu n'iki cyigisho kandi abashe kugira umusaruro ubonekamo. Uhoraho Imana igira neza, Uwera wa Isirayeli, wowe Imana ikomeye, uriho kandi uzahoraho, izina ryawe icyubahiro. Ni ukuri tugushimira igitambo cyabonetse i Karuvari, abo kiduhaye byari bikomeye cyane, ndetse wanabyanditse ngo byari bigoye ko wijishura umwana wawe pe umwe rukumbi, ariko kandi ushimwe kuko nanone byari bikukomereye ko umunyabyaha yarimbuka. Data dushimye ko waducunguye. Buri Yesu niwe ukiranuka gusohoreraho, niho amategeko asohorera. Uduhishurire Yesu kugira ngo ibyacu bisobanuke neza. Turinde kwibeshya ubugingo Data, turinde kwiringira umusaruro aho utari, turinde kwizera ubusa. Duhe gushikama ku rugamba, duhe kwiringira ibyiringirwa ibyasezeranywe. Abana bawe turi imbere ya mu gitondo. Ibi nta wundi mugambi dufite, nta kindi. Turifuza umushyikirano ushyitse wo kubana nawe. Tugiye kwinjira mu bihe by'akaga gakomeye, tubizi neza koko kari imbere y'akaga kari imbere yacu. Data dufashe uyu mwanya ngo utwongerere imbaraga, turasaba ngo utwongerere imbaraga. Aho twaba twarigeye ikinyoma gikurweho, twizere ukuri kwawe. Aho twaba duhagaze nabi bikurweho, duhagarare mu kuri kwawe. Dore nta kindi twakora tukurwanya uretse kurwanira ukuri. Ntabwo utsindwa, uhora utsinda, uhora utsinda, ugenda utsinda, udutsindishirize. Sabiye buri mwana wese uri bufungure iri jwi ngo aryumve, imbaraga yanjye ntiboneke muri iri jwi, ahubwo umwuka wera aba ari wumvisha abana bawe icyo ijambo ryawe rivuga. Wasezeranye ko umwuka wera aba ari inyuma ya buri nyuguti yose mu ijambo ryawe ngo asobanure umwana wawe icyo ushobora kumufasha. Iryo sezerano risohoye muri iki gitondo Data. Ngwino ubane natwe ubu ngubu, dutangiye dushoje, ndetse n'iteka ryose ryibutsa umugambi bwawe. Twinginga mu izina rya Yesu. Amen. Urusaku rwa mu gicuku ni ibyo tugiye kwigaho. Ni icyigisho cyigishijwe n'abantu benshi cyane, ni icyigisho cyakoze abantu benshi ku mutima cyane, ni icyigisho cyateye ubwoba, urusaku rwa mu gicuku. Iri jambo ntabwo ryakunze kuboneka cyane muri Bibiliya kuko riboneka mu bitabo by'ubutumwa bwiza bw'ubutumwa mu gicuku, kuko ryaturutse ku bukwe, ku muntu wari ufite ubukwe na mwari tubyibukiranya neza. Ubukwe bwabaye nijoro, mu gihe cya Yesu bwabaga nijoro. Reka rero twihuse tujye muri Matayo 25 ku by'urusaku rwa mu gicuku, niho tugomba guhera. Ndasaba n'inginga mbisubiremo, umwuka wera agufashe kugira ngo mbike icyigisho wansakire. Ndasabye n'inginga nawe uze kucyumva utuje, niwumva utari kubyumva neza wongere usubiremo. Igihe hari ibyo utari kumva neza kuko ngiye kwihuta kandi ndakoresha ibitabo byinshi, wahamagara kuri ya numero wayihamagaraho cyangwa ukanyandikira. Wenda ku batayifite baje vuba ni 09 09 5 5 4 7 3 5 6 1 09 5 5 4 7 3 5 6 1. Iri no kuri WhatsApp mwayikoresha. Ndagira ngo dusome muri Matayo 25, umugani w'abakobwa 10. Umugani w'abakobwa 10.
ntabwo ibintu byabayeho, ni umugani gusa. Abanyarwanda bo baragennye ngo umugani ugana akariho. uwaciye umugani nta nubwo ari umuntu watuvuye ko wenda ari kugenekereza, ni uwaremye isi n'ijuru azi ko ibintu bigomba kuzabaho, ndetse yabivuzega byarabayeho. turasanga byarabayeho katane dusomeye maza kumva byaranabayeho mbere yuko abivuga, ariko bizongera kubaho. byaranabaye nyuma yuko abivuze, ariko bizongera no kubaho. Matayo 25, umugani w'abakobwa 10. icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa, bizaba bimeze nk'iby'abakobwa 10 bafashe amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. ariko muri bo 10, 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. abapfu bajyanye amatabaza yabo, ntibajyana amavuta. akantu y'ukwita wite kuri buri jambo rwe dusoma nshuti, wite kuri buri jambo rwe dusoma ko biraza gusobanuka, aho utarumvuze kongera wazi icyigisho cyafata byibuze icyumweru bwacyo. nawe iki cyose cyane. 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. ahantu batandukaniye ngo abanyabwenge bajyanye amatabaza harimo amavuta, abandi ntibajyana amavuta yo ku mpande. umukwe atinze, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo yabo hamwe n'amatabaza yabo. umukwe atinze, bose barahunikira barasinzira. byumve neza, hari ahantu abakobwa mbere bari batuye mu bice bitandukanye. ubukwe buratumira, bamaze gutumirwa bose baragenda bahurira ahantu hamwe, bose bafite amatabaza. yewe amatabaza yabo yose aragaragara yuko ashobora kuba yaka, bagiye bayacanye yaka neza. bajya guhurira ahantu hamwe. umukwe atinze, bose bagira ute, barasinzira. abanyabwenge barasinzira, abapfu barasinzira, barahunikira. ariko ninjoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. maze b'abakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. abapfu babwira abanyabwenge bati, nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. ariko abanyabwenge barabahakanira bati, oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. reka mangarukiye ahangaha gusoma iki gitekerezo. sinzi niba wagiha imbaraga zingana gute, ariko reka tujyane ibitekerezo tubijyane. abakobwa uko ari 10 baratumiwe bose, yego bari baratumiwe mu bukwe, bandikirwa invitation. batandukanye nabo abandi umwami yatumiraga agatekesha ibyo kurya, bakamuha inziriko zitandukanye. ati ngewe ngiye mu rutundo rwanjye, ngiye kugerageza imasa naguze. aba bo bari baremeye ubutumire, bemeye ubutumire, bagira imyiteguro, ndetse imyiteguro yabo irangira igeze ku iherezo ry'aho bagomba gusanganira umukwe. baricara baratuza bose bategereje ko umukwe aza. baricara bose, amatara bayafite, bose bafite ibyishimo n'umunezero wo gutaha ubukwe bwari wabatumiye. bari babyiteguye, babyambariye. niki cyabatandukanyije bakaba bapfu? imyiteguro bagize ntago yasaga. bamwe ngo bari bafite amatabaza arimo amavuta, ariko bafite reserve ku ruhande, bafite andi mavuta ku ruhande, bavuga ngo in case ayari mwitara yashira twakongeramo. abandi bo ngo buretse bari bafite yonyine gusa, ayo bafite yonyine. nuko mu gusinzira bakangutse mu matara bose yashizemo. umukwe aje, byari ngombwa ko bongera amande. noneho kuko umukwe yari yatinze, babapfu bagiye kongeramo, basanga nta mavuta yandi bazanye. baratangira ati, mwaduhaye ko amatara yacu atarimo yaka. abandi ati, ni impamvu ntabwo yadukwira, ahubwo muye kugura namwe mu bahanjuzi. nuko ngo umukwe arinjira, urugi rurakingwa. wanshuti, urugi rurakingwa. byumve neza, reba gahunda z'ukuntu ziba zimeze. we wateguye abasore kuri line-up, we wateguye abarayobora gahunda. simbizi muri abo ngabo babapfu, hari igihe wasanga harimo MC, hari igihe wasanga harimo abarakimbagira, hari igihe wasanga harimo abasiriva ku meza. none si ubukwe bwaye guhagarara kugira ngo abantu bajye kugura amavuta babanze baze?
oya nta cyahagarika ubukwe, ahubwo gahunda zakoreshejwe abandi. Pawulo yaravuze ngo turi gukora inshingano mu gihe cyanyu. Reka twinjire mu ntambara ikomeye kugira ngo twumve iby'aba bakobwa. Narabyize numva ngize agahinda, wa nshuti we. Ndasenga ninginga cyane ngo Imana ikigishe twumvishe, kuko turi mu gihe ibintu byatewe hejuru, aho umwana w'Imana wese ari gusabwa gusama amagara ye. Aho umwana w'Imana ari gusaba gusama amagara ye mbere yo gusama ya bagenzi be, cyakora numara gusama n'ayawe ufashe na bagenzi bawe. Ariko noneho abakobwa mu gutumirwa imyiteguro wese yaramurebaga, wese imyiteguro niwe yarebaga, nta wundi muntu imyiteguro yarebaga. Turasoma intambara ikomeye ku cyigisho cya 22, ubuhanuzi busohora. Nituza kubona umwanya turanifashisha inyandiko z'ibanze ku cyigisho cyaho gisa nk'iki ngiki cyegereye akaga gaheruka. Ariko dusomeye amagambo gake cyane, dusoma bitaragurika. Turasoma intambara ikomeye icyiciro cya 22, ubwo mvuze cya 22, ubuhanuzi busohora. Kubera ko igitabo kimwe cya kera kinini cyane, ubwo mwebwe murareba, ntabwo mbabwira page ahubwo mbabwira umutwe w'icyigisho. Ubuhanuzi busohora igice cya 22. Ubwo igihe abari bategereje kugaruka kwa Kristo k'umuhindo w'umwaka w'844 cyari gihise, abari bategereje kugaruka kwe bamaze igihe runaka mu majune no gushidikanya. Nyamara nubwo rubanda bababonaga nk'ababuze pfo na ruguru, kandi bitewe n'ikosa bakoze, isoko yo guhumurizwa kwabo yari ijambo ry'Imana gusa. Abo bakobwa ntuze kubajyana, uruke ko ari umugani twarebaga. Hari rero byaje gusohora, ubuhanuzi bwasohoye mbibusane neza. Hari amagambo yari yarahanuwe mu gihe cy'umuhanuzi Danieli mu gice cya 9, yavuga ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe. Aya magambo yari nayapostinze. Ibi byumweru 70 bitegekeye ubwoko bw'Imana ngo ibicumuro bicibwe, ibyaha bishire, gukiranirwa kubonerwa impongano, haze gukerwa ku iteka ryose. Aya magambo ari muri Danieli 24, Danieli 9:24 ngo ibi byumweru bitegekeye ubwoko bwawe uko ari ibyumweru 70. Noneho rero ubwoko bw'Imana igihe bwabaga ibi byumweru bwaje gusanga ibi byumweru bizarangira mu mwaka w'844. Bisobanuye ko byanze bikunze babonaga ko Yesu aribwo agomba kuza. Abantu bagira imyiteguro, bitegura ko Yesu azaza. Ngo bagiye kubona ngo Yesu ntabwo aje, babona na Yesu ntabwo aje. Hano rero baravuze ngo igihe atazaga babaye nk'ababure pfo na ruguru. Reka kuko narihuta mu cyigisho cyose nagize ngo ntangize babwire ko bibeshye kabiri, ariko umugambi Imana ntago wahindutse. Ubwa mbere bari bapanze ko Yesu aza ku itariki 21 mu cya 843, nibwo babipanze ibintu, bibeshye mu mwaka wose. Barihana, batura ibyaha, basabana imbabazi, bakora ibishoboka byose byari gutuma batakira umukwe. Bagiye kubona ko yatariki 21 cya 843 babona ntabwo aje. Bibaza ikintu kibaye, bariga basanga ibintu babaza ntabwo byari byo. Basanga ko bataje nibo bakoze kosa byaribeshye, ngo ahubwo agomba kuza mu mwaka w'844. Hagiye hundi mwaka. Rero urusaku rwa mu gicuku urufatire hagati y'843 n'844 gusubiza hejuru. Ahangaha abantu bari basabanye imbabazi, bari bihanye ibyaha byabo, bari bakoze uko bashoboka kose ngo bitegure kuza kwa Yesu. Ese umunsi abantu bamaze kwitegura, uyu munsi umuntu wese n'umuhura, umuntu wese arimo nakubwira wabonye ibyabaye, inyamaswa yavuze, twatashye mu bwami bw'Imana, kora iki ngiki. Reka mbabwire mwashuti mwe, urusaku rwa mu gicuku n'uyu munsi turimo.
kandi urusaku rwa mu gicuku rufite umumaro ukomeye cyane, kuko rujonjora abapfapfa n'abanyabwenge bakajya ku ruhande n'abapfapfa ku rundi ruhande. Ndasaba n'ingingo ngo n'ubu mupfapfa uboneke mu banyabwenge. Urusaku rwa mu gicuku tururimo kuko ubuhanuzi uko bwerekana ko iyi si yacu mu 2000 igomba kubirangiye, none harenzeho imyaka 21 iyi si itari yarangira, abana b'Imana bategereje kuza kwa Yesu. Noneho ibimenyetso byose byatanzwe birimo birasohora umurongo ku murongo, nta na kimwe gisigaye. Uyu munsi urusaku rwa mu gicuku kuko umuntu wese arimo ashaka inzira anyuramo, arimo ashaka imyiteguro ihambaye. Bamwe bafashe gahunda yo kujya mu cyaro, abandi baretse ibyo kurya bipfuye, abandi baretse ibintu bikomeye nk'uko nahoze mbibabwira ejo. Turi mu rusaku rwa mu gicuku. Witonde neza ukurikira amagambo ngiye gusoma. Ubuhanuzi bari barabonye bujyanye n'igihe cyo kugaruka kwa Yesu bwari bukubiyemo amabwiriza ajyanye n'igihe kidasanzwe cyo gushidikanya no kubura icyo bakora. Basaba gutegereza bihanganye, kuko ibyo batasobanukiwe bizasobanuka igihe nikigera. Muri ubwo buhanuzi harimo bukubiyemo muri Habakuki, nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira, kandi nzarangaguza ndebe aho ari numva icyo ambwira, nuko nzasubiza ku bw'icyo namuganyiye. Maze Uwiteka aransubiza ati, ni Habakuki 2:1-4. Andika ibyerekanywe ubigaragaze ku mbaho, kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kugeraho kandi ntibizabeshya naho byatinda. Ubitegereze kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Dore umutima we wishyize hejuru ntumutunganyemo, ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe. Aya magambo arakomeye cyane, aba bana b'Imana bari bageze mu gihe cy'ubuhanuzi Habakuki yari yaratanze mu gice cya 2 ku murongo wa 12 ati, hagarara ku munara aho wumva icyo Uwiteka avuga, kuko ibyanditswe, ibyahanuwe, ibyasomwe mu ijambo ry'Imana, ibi byose bigomba kuzasohora. Ubitegereze kuko naho byatinda kuza ko bizaza. Reka mbabwire, icyo mutegereje ntabwo ari ikinyoma. Icyo dutegereje ko Yesu azagaruka ntabwo ari ikinyoma. Ashobora kutaza uyu munsi, ashobora kutaza ejo, ashobora kuza mu myaka 5000 biri imbere, ariko kuza ko azaza. Ndetse babivuze neza ngo, ese mutekereza ko niba atinze urupfu rwo rutinze? Ariko kuza ko azaza. Ni umuhamya ko Yesu azaza. Mfite ubwo buhamya ko azaza. Icyo wizeye ntabwo ari ikinyoma, ahubwo ikinyoma cyaba gihari ni igihe agomba kuziramo. Ibimenyetso yabiduhaye byaratanzwe tubizi neza, ariko kandi ngo ntabwo kuba atazi ari uko abeshya, ahubwo twihanganira ashaka ko nawe wakihana, nanjye nakihana. Nuko abana b'Imana mu mwaka w'844 baricara, barategereza, baratura, bareka imirimo yabo, batangira ubundi buzima, basabana imbabazi, baratura ngo Yesu araje. Mbega ubwoba bwari mu mitima y'abana b'Imana muri kiriya gihe we! Ngo amatsinda yahora agaterana asenga, abantu bagaterana buri gihe. Ese ibyaha byacu byarababariwe? Hariho ububyutse butewe ubwabo muri iriya minsi, hariho imbaraga ikomeye. Wari kureba mu bantu bose ukabona yuko biteguye kuza kwa Yesu. Wari kureba abantu bose ukabona ko biteguye nk'abakobwa 10 mu cyumba cy'ijoro, maze umukwe atinze bose barahumekera. Bagiye kubona abana wa mwaka bategereje, nawe ugize ute? Urarangiye, Yesu ntabwo aje. Ndagira ngo ahantu hatinde, nyuma y'uko ibyo bari biteze babonye nta bibaye, ngo urwo rusaku rwa mu gicuku. Nyuma y'uko abakobwa bagiye gusanganira umukwe agatinda, ni iki gikurikiraho? Nyuma y'uko abantu bategereje Yesu uyu munsi, Yesu bakabona atinze, ni iki gikurikiraho? Nyuma y'uko abakobwa bategereje bose bagasinzira, umukwe atinze, ni iki cyakurikiyeho? Hagomba gukanguka abakobwa 5 b'abapfu n'abakobwa 5 b'abanyabwenge. Sinzi aho ukangukira uri.
ngira ngo abantu tubona kuri no groupe hafi mwese muri bakuru mwabonye ibyabaye mu mwaka w'ibihumbi 2000 murabyibuka, ahantu isi yose y'umweko mu Rwanda iwacu abantu bavuga ko Yesu agiye kuza. Abakamiraga hasi mwarababonye, abatemaguye ikahwa, abaranduye amateke. Reka mbabwire mwashuti mwe, n'ubwo ngiye kubaha, niba hari uwo mwamwibuka umwe mu bakozi be, hari uwo mwamwibuka umwe mu bakozi be, uyu munsi mushake mushake mureba ahantu ari, mumushake mureba ahantu ari. Niba hari uwo mwibuka mu bakozi b'ingiyi, mwumve ko bamwe banafunzwe, bamwe barafunzwe. Ndabyibuka umugabo w'inshuti yanjye dukunda kuganira, yaragiye ajya mu munyururu yanze kurara irondo, yaragendeye ku ijambo ngo riba muri Bibiliya rivuga ngo ntabwo ndarisoma murambabarira, ngo ntuzahagarare mu mayira abiri ngo utangire ucitse ku icumu. Bivuze ngo gufata igisambo kivuye kwiba cyaba ari icyaha. Aremera leta iramufunga, ajya mubamye ukuntu yakubiswe. Ndakwinginze, niba hari abo wibuka mu 2000 bari barakataje mu by'ubutumwa, uyu munsi ushakisha ahantu bari, kuko mu 2000 ntabwo Yesu yaje, ntabwo Yesu yaje. Abantu rero wabuzi bari barakataje mu by'ubutumwa, ubashakishe urebe kimwe. Uretse usangamo imigabane ibiri, urasangamo abakomeje n'abahagaze, urasangamo ababivuyemo n'abakibirimo. Bivuze ngo habonetsemo 5 bapfa na 5 b'abanyabwenge. Reka rero turebe impamvu yatumye haboneka ibi byiciro bibiri bitandukanye, kuko uyu munsi ugiye kongera byigaragaze. Turi mu gihe amateka y'isi agaragara nk'aho ageze ku musozo. Ntabwo mbizi niba aribwo Yesu agiye kugaruka cyangwa amateka agiye kuza, ariko yaza none cyangwa yaza ejo. Icyo tuzi ni uko azagaruka. Reka turebe ikintu kiri gukora ku bantu kigatuma urusaku rwa mu gicuku ruvangura abantu rukerekana abapfapfa n'abanyabwenge. Reka turebe ikintu cyo gutuma abapfapfa bajya ku ruhande rwabo n'abanyabwenge bakagaragara mu gihe bose, mu gihe cyo gutegereza basaga. Uyu munsi se wazukamwe ngo Daniel umupfapfa, oya ntabwo abimbwira rwose. Ni gute? Ariko urusaku rwa mu gicuku mu gutinda k'umwami rukwiye kubitandukanya. Reka turebere ikintu cyo gutuma hagiye kuboneka abapfapfa n'abanyabwenge. Iyo tuma haboneka abapfapfa n'abanyabwenge. Umugani w'abakobwa 10 wanditswe muri Matayo 25 werekana none urugero rw'ibyabaye mu badivantisi. Muri Matayo 24 mu gisubizo cyahawe abigishwa ubwo babazaga ikimenyetso cyo kugaruka kwa Kristo ku n'imperuka y'isi, Kristo yababwiye bimwe mu bizabaho by'ingenzi mu mateka y'isi no mu mateka y'itorero. Kuva igice cyo kuva kwe cya mbere, ari byo gusenyuka kwa Yerusalemu, igihe cy'umubabaro mu itorero, kubwo kurenganywa n'abatazi Imana n'ubupapa, igihe cyo kwijima kw'izuba n'ukwezi no kugwa kw'inyenyeri. Avugana none kugaruka kwe mu bwami bwe, kandi akavuga umugani w'amatsinda abiri atandukanye y'abagaragu bazaba bategereje kuza kwe. Igice cya 25 gitangaza amagambo akurikira: icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagiranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ahangaha havuga itorero ryo mu minsi y'imperuka, ryarindi ryavuzwe mu iherezo ry'igice cya 24. Ahangaha noneho barabitomoye mu ntambara ikomeye, ndetse muri cya gice cya 22 ngo igihe Yesu yari amaze gutangaza ibizabanziza kuza kwe ku itorero mu gihe cy'iminsi y'imperuka, ntabwo yarangirije aho ngaho, ahubwo yarongeye ngo abigiranye n'umugani w'abakobwa 10 ngo ahangaha yavuga ku itorero rizaba ririho mu gihe cy'iminsi y'imperuka, ariryo torero ndimo nawe urimo, rigomba kubonekamo abapfu n'abanyabwenge mu rusaku rwa mu gicuku. Nuko atinze muri uwo mugani ibyabaye ku bakristo b'icyo gihe byerekanwa n'imfashanyigisho y'ubukwe bwo mu burasirazuba. Nuko rero ubwami bwo mu ijuru buzagiranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyanye amavuta mu mperezo zabo, bamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira, ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke
tumusanganire. Wakumva ko kuza kwa Kristo nk'uko kwavuzwe n'ubutumwa bwa marayika wa mbere kwagereranywaga no kuza k'umukwe. Umurimo marayika wa mbere, umurimo mugari w'ubugorozi wabayeho kubwo kwamamaza kugaruka kwa Kristo ugereranywa no gusohoka kw'abakobwa 10. Cyagiye cyabaye bavuga ngo umukwe agiye koza, tuye kwitegura umukwe araje, bose bakajya hamwe. Bigereranywa na marayika wa mbere, ubutumwa bwa marayika wa mbere ngo nimwubahe Imana muyihimbaza kuko igihe cyo gucana urubanza gisohoye. Aya magambo abantu bose barayumvishe, kubaha Imana bakayihimbaza. Bamwe barabikora, hafi y'abantu bose barabikoze, ariko ndagira ngo hano tugeze wumve ahantu batandukaniye mu kubaha Imana bakayihimbaza. Nuko amatsinda abiri y'abantu agaragara muri uwo mugani nk'uko agaragara muri Matayo 24. Bose bari bafite amatara yabo. Abakobwa 10 bose twabonye bari bafite amatara yabo. Uriko ko muri Zaburi 119 bavuze ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Hano muri bavuze ngo bari bafite amatabaza yabo ariyo Bibiliya, kandi mu mucyo wayo bagana inzira yo gusanganira umukwe. Ariko igihe abakobwa b'abapfu bafataga amatara yabo ntibajyanye amavuta ahagije. Abakobwa b'abanyabwenge bo bajyana andi mavuta ku ruhande n'amatara yabo. Aba babiri bari aba ba kabiri, wewe abanyabwenge nyine, aba ba kabiri bari aba ba kabiri bari bararonse ubuntu bw'Imana, bari barakiriye aya magambo umbitandukaniro y'abanyabwenge n'abapfu, kuko ikurikiye kongera kireho. Aba ba kabiri bari bararonse ubuntu bw'Imana, ubwo n'abanyabwenge bari barakiriye imbaraga y'umwuka wera muri bo, ariyo yatumaga ijambo ry'Imana riba itara rimurikira ibirenge byabo, kandi rikaba n'umucyo umurikira inzira zabo, kugira ngo basobanukirwe n'ukuri. Bari barize ibyanditswe byera bafite gutinya Imana, kandi bashakashakanye umwete ubutungane bw'umutima n'imibereho yabo. Bari bafite ibyababayeho buri muntu ku giti cye, kwizera mu Mana no mu ijambo ryayo bitashoboraga gusenywa no gucika intege kuko batabonye icyo bari biteze cyangwa gutsinda kw'icyo gihe. Uri kumva abanyabwenge kuri bari bameze? Bari abantu bari mu ijambo ry'Imana, nta kindi kintu biringiyeho atari ibyigisho Daniel yatambukije, atari ibyigisho undi mubwiriza yigishije, atari ukuntu Daniel abayeho. Ngo buri wese yari afite ubuhamya ku cye giti bwamufashaga, nubwo Yesu yari kongeraho imyaka 20 ntaze, bahumye bakamutegereza. Nubwo umukwe yari kongera indi myaka ntaze, bahumye bakamutegereza. Bari barize ijambo ry'Imana, bahora bashaka gutungana k'umutima batabikesha kwigana undi muntu wese. Ngo buri wese yari afite ubuhamya ku giti cye bw'ibyamubayeho. Yari azi uburyo Imana yamukijije ibyaha, yari asobanukiwe igitambo cy'i Karuvari, yari asobanukiwe amahirwe yo kuba yarababariwe ibyaha. Agahora avuga ngo sinzasubira inyuma, nzamutegereza nubwo napfa ataraza, nzapfa nguye ku birenge by'imbabazi. Aya magambo natwe mu gitabo cy'umugenzi numva nteye ubwoba, numva nteye n'ibyiringiro. Ariko igihe Kristo abazaga byiringiro ngo mu gihe wabonaga ibyo wari witeze bitabaye, mu gihe wabonaga ko numara gutunganya ingeso zawe uzakira imbabazi z'Imana, ukabona ntibibaye, ukabona usubizwa ijambo ngo n'ibyo wakenutseho n'ubushwambagara, wabigenje gute? Ati nacitse intege, ariko muri namuvuga butumwa yongera kunsubizamo imbaraga, ambwira amagambo, ambwira yuko Yesu ari we wenyine utanga gukiranuka. Nuko noneho ntanyasenga asaba Imana ngo mpishurire Yesu ame gukiranuka kwe. Noneho ngo aramubaza ngo none igihe wowe utahishurirwa Yesu, utahise umuhishurirwa, igihe wowe utaramuhishurirwa ni iki cyagukomeje? Ahangaha mu bakuki no hamukomeje kane kabiri ngo ubitegereze kuko nubwo byatinda ntibizahera. Kandi yavuze hepfo ngo yumvaga ko agomba kubisaba nubwo yapfa akazapfa aguye ku birenge by'Imana ayisaba imbabazi. Nishaka nzapfa, ariko sineze gusubira inyuma mu byaha naretse, mu byaha navuyemo, kubera ko ngo igihe gitinze nimpfa nzaba ku birenge bya Yesu nisaba imbabazi.
aba bakobwa bari bafite ubuhamya bagiye banyuramo, bari bafite uburyo Imana yagiye bihishura mu buryo bumwe cyangwa ubundi, uburyo cyari Imana yabonye, bari bafite ibitangaza Imana yakoreye mu bugingo bwabo ku buryo bitashidikanywaho, ku buryo nabo ubwabo cyari igihe gishobora gutuma bizera, cyari igihe gishobora gutuma bizera, kwizera kwabo kugakomera. Yego, bari bafite ibyababayeho buri muntu ku giti cye. Kwizera mu Mana no mu ijambo ryayo bitashoboraga gusenywa no gucika intege kuko batabonye icyo bari biteze cyangwa gutinda kw'igihe. Abandi mu gufata, aho noneho mwumve wa mugabane wundi wa kabiri, abandi mu gufata amatara yabo ntibajyanye amavuta, bagiye batabanje gutekereza cyane. Ubutumwa bari barumvise buvugwa bwari bwarababyukije muri bo ubwoba, ariko bari barabishingikirije ku kwizera kwa bagenzi babo. Banyurwa gusa n'umucyo udafite ishingiro ubakamo gusa, ntibita ku gushaka ubwenge bamenyesha ukuri cyangwa ngo bagire kumenya iby'umurimo w'ubuntu ukorerwa mu mutima yabo. Basanze Umukiza bafite ibyiringiro byo kubona ingororano uwo mwanya, ariko ntibaba abantu biteguye kwihanganira igihe cyangwa gucika intege uko ariko kose kwashobora kubaho kubura icyo bari bategereje. Nuko igihe cy'ibigeragezo byari bibugarije, kwizera kwabo kurashonga, umucyo wari ubarimo urazima. Aba bapfuwo ni ikinyoro cy'abambere, bari bizeye bashingiye ku buhamya bw'abandi, bari rukurikira izindi. niko umuvandimwe ajya akunda kuvuga ngo ni rukurikira izindi. Bacyuba ubutumwa bwo kwihana no kubarirwa ibyaha, bihannye kubera ubwoba. Imana igiye kuza, yewe numva noneho mpfuye birarangiye. Abanyabwoba n'abatizera umugani wabo ni mu nyanja y'umuriro. Noneho ngo nta jambo ry'Imana barize, nta gutungana k'umutima, bari banduye imitima ejo nabisobanuye. Bari bararetse kwiba bakoresheje amaboko, bakoresheje imitima. Bari bararetse ubusambanyi bwo gusambana, bambaye ubusa bagasambanisha imitima. Intekerezo zabo zari zicyuzuye n'imyanda, intekerezo zabo zari zicyuzuyemo ibizira, zari zihumanye. Nta buhamya bari bafite bw'ukuntu babanye na Yesu, buri wese ku giti cye. Bari bafite ubwoba bwinshi cyane. Umutima urambabaza uri gusoma aya magambo, umutima urandya. Nshuti, ufite ubuhamya w'igiti cyawe ku buryo ibintu nibiramuka bitinze uzanabigumamo. Kuko uyu munsi kubona umuntu w'umupagani muri iki kinyejana biragoye. Kubona umuntu utavuga ibya Yesu, kubona umuntu utakubwira ko ategereje kuza kwa Yesu, ni ikintu gikomeye cyane. Ariko mfite ubwoba bw'urusaku rwa mu gicuku, mfite ubwoba bw'urusaku rwa mu gicuku, yuko umukwe agiye kutinda gatoya abantu bose bagasinzira, no gukanguka bagakanguka ari ibindi bintu. Kuko urusaku rwa mu gicuku rusobanuye ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Tuzabyigaho cyafite umwanya. Abo bakobwa bari batwaye igishushanyo. Bagenzi babo bareka ibyo kurya nabo bakabireka, bagenzi babo bajya ku munsi nabo bakajyayo, bagenzi babo bakagusambana, ati ibintu nibibi. Bareka kubw'umucyo bavanye mu ijambo ry'Imana, kubw'urukundo bakunze Imana, kubw'ubuntu bw'Imana bugenda bukurira muri bo, nabo bakabyiganya. Abanyabwenge bahoraga biga ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, ukuri kunguka ukundi kuri bava mu bwiza bajya mu bundi. Icyo bakoze bapfa nabo bakagikora. Barakoperaga. Hari amasomo adakoperwa, isomo ry'imibare ntabwo rikoperwa, kuko imibare yagiraga formule nyinshi cyane. Ababyize barabyibukaga, bashobora gukoresha formule imwe n'abakoresha indi, ariko igisubizo kikaba kimwe. Abana b'Imana nabo bazanyura mu bigeragezo bitandukanye, mu kugenda bitandukanye, ariko nk'uko Saduraka, Meshaki na Abedenego bahagarariye Imana mu kibaya cya Dura, ntabwo ari abasore bari begeranye. Umwuka w'abantu waraduhakaniye, buri wese yari ahagaze ukwe, undi ahagaze ukwe. Bagiye kubona, babona isi yose igiye yunamye hasi, babona umwe asigaye ahagaze iriya, undi ahagaze iriya. Buri wese ngo yari afite nawe hano ubuhamya bwe bw'ukuntu Imana yabanye nawe.
yari afite ukuntu azi Imana nta mugenzi abajije. Mwibuke ko hari abaheburayo benshi muri kiriya kibaya cya Dura, benshi barunamye babona mu banyagano hasigaye batatu bonyine bahagaze. Ntabwo ari abasore bari begeranye ngo babiganireho ngo twigomeke, buri wese yarahagaze ukwe. N'uyu munsi rero ibintu bigiye gusobanuka, ubwo kunama kugiye kuba urusaku rwa mucuku rukaza, mugiye kubona umwe ahagaze undi ahagaze iriya, kandi bashikamye bavuga ngo nubwo itadukiza iki gisubizo kizaba mu buryo butandukanye, tugisubiza umwami uzaba uduhangaye. Sinzi icyo nzabivugamo, sinzi uko uzakivugamo. Icyo mfa ni uko ntapfukamira iyo Mana yawe. Nzi neza Imana nakurikiye, nzi neza ubushobozi bwayo, nzi neza urukundo rwayo n'amaraso umwana we yameneye ku musaraba w'igiciro. Ntabwo nasubira inyuma mwami, nubwo itaza kuntabara ngo inkize ubugome bwawe n'ubukana bwawe, nta cyasubiza inyuma na kimwe. Buri wese yari afite ubunyahwiti ku bw'igiti. Turimo dusoma ku by'abapfapfa. Ubutumwa bari barumvise bwavugwaga bwari bwarababyukije muri ubwoba, ariko bari bashingikiye ukwizera kwa bagenzi babo, banyurwa gusa n'umucyo udafite ishingiro. Ntibita ku gushaka ubwenge bubamenyesha ukuri, cyangwa ngo bagire kumenya iby'umurimo w'ubuntu ukorerwa mu mutima yabo. Basanze Umukiza bafite ibyiringiro byo kubona ingororano uwo mwanya, ariko ntibaba abantu biteguye kwihanganira igihe cyangwa gucika intege kwayo gushobora kubaho. Umukwe atinze bose barahunikira, barasinzira. Uko gukererwa k'umukwe kurerekana kurangira kw'igihe Umukiza yari yategerejwe. Gucika intege kuko batabonye icyo bari bitegereje icyo gihe. Muri ako gahe ko gushidikanya no gutinya, ibitekerezo bidahamye bitangira kwitekerezaho inyungu bwite, bikareka umugambi bikajya mu mugambi usubira inyuma. Ariko abafite kwizera gushingiye ku kumenya kw'ijambo ry'Imana, bashingiye ku rutare rudashobora guhirikwa n'ubwo umubabaro ukomeye, bose barahunikira, barasinzira. Itsinda rimwe ntacyo ryitayeho kubwo kubura ibyo bari bizeye kwabo. Irindi tsinda ritegereje ryihanganye kugeza igihe ribonera umucyo uhagije. Uyu munsi abana b'Imana bakwiye kumenya ko icyo twizeye ari ijambo ry'Imana kandi ari ukuri. Bakwiye kugira ubuhamya budashidikanywaho bw'ibyabaye mu mitima yabo. Bakwiye kugira ubuhamya budashidikanywaho bw'icyo Yesu avuye mu mitima yabo, atari icyo avuye mu mitima bagenzi babo. Ni uko ngo umukwe bose atinze barahunikira. Noneho ngo igihe aba bantu ubundi kwe twarabivuze, agahindiri mwagiraga mwirwa mwirukanka ari hehe? Aba bantu abapfu bose neza muhanuzi ngo bahindutse abanzi ba bagenzi babo, batangira kubahiga no kubica. Batekereje igihe bataye, inyungu baba barakoreye, bakaba bapfushije umwanya ubusa. Barangiza ati aba badukereje bakwiye kubizira. Nshuti, ndakwinginga ngo ube umunyabwenge. Ibyo wizeye, ibyo ushingiyeho uyu munsi n'ibibi by'abapfu. Icyisho ni kirekire ntabwo bibunkundire, nzagikomeza numva kiragira na part 2. Reka ngire amagambo nsoma nsoza hano kugira ngo ufate akaruhuko. Ntabwo twabirangiza n'ejo bizakomeza. Ndasoma hano gakeya. Abari barararikiye ubutumwa barebanaga umwuka w'ubwitonzi, kwegereza kw'igihe. Bari biringiyemo kuza kumukiza. Buri gitondo bumvaga ko icya mbere bakeneye ari uko bafitanye isano nziza n'Imana. Imitima yabo yari ihurije hamwe kandi bagasabirana. Bakundaga guteranira ahantu hiherereye kenshi kugira ngo barusheho gusabana n'Imana, kandi amasengesho yabo yazamukaga mu ijuru aturutse aho bari bateraniye mu mirima no mu mashyamba. Kumva ko bemewe n'Umukiza wabo byabarutiraga cyane ibyo kurya bibatunga bya buri munsi, kandi iyo bitekerezagaho ibyabo byazagamo urujijo ntibagiraga ahangaha humve neza. Kandi iyo batekerezaga ku byabo bikazamo urujijo ntibagiraga icyuko cyo gusenga kugeza igihe ijuru riberekeye umucyo nyakuri. Abana b'Imana uyu munsi
ntibakwiye gutunga urujijo mu mitima yabo, bakwiye gukora nk'iri tsinda, ngo iri tsinda bakoraga buri gitondo bakabanza kuramya Imana no gusenga. Iri tsinda yari y'abanyabwenge, ngo nta murimo bari gukora batabanje kubaza Imana ko ikibemera, kandi ngo iyo ibintu bitasobanukaga hakagira ingingo batumvikanagaho, bashobora guhagarika imirimo yabo yose, imirimo yose igahagarara kugira ngo umucyo ubanze usobanuke. kandi disi tubonye neza ngo ijuru ryarabatabaraga. andi magambo makeya barumva ko rekodi idakwiye kurenza iminota nyine iyo ngiyo 45, ariko duragiye. Imana yagerageje abana bayo muri ubwo buryo, yagerageje kwizera kwabo kugira ngo irebe ko mu gihe cy'ibigeragezo bashobora gusubira inyuma bakava mu mwanya bagombye kuba barimo, cyangwa se niba bazareka isi bagashingira ibyiringiro byabo ku murimo w'Imana. Amarangamutima y'abari bagifite kwizera Imana yaberekezaga ku gutekereza ibyababayeho mu bihe byashize. Byanditswe na William mu magambo akurikira ati: iyaba nagombaga kongera gutangira ubuzima n'ibigeragezo bihwanye n'ibyo mfite kugira ngo ngaragare neza imbere y'Imana n'imbere y'abantu, nagombye gukora uko nabigenje. Ndiringira ko nameshe imyenda yanjye mu maraso y'ubugingo. Ndizera kandi ko uko bishoboka kose nihannye ibicumuro byanjye ngakizwa urubanza. Uwo muntu w'Imana yarongeye arandika ati: nubwo inshuro ebyiri zose ntabonye ibyo nari ntegereje, sinacitse intege ngo ntembere. Ibyiringiro byanjye kwa Kristo biracyandimo mu buryo bukomeye nka mbere hose. Icyo nakoze ni uko nyuma y'iminsi yo gutegereza nitonze, niyumvisemo ko hari inshingano yanjye yo gukora. Niba naribeshye, nabikoze kubw'urukundo rundimo, nkunda bagenzi banjye kandi no kubera inshingano mfite imbere y'Imana. Icyo nzi ni uko kimwe sinigeze nigisha icyo ntemera, kandi ukuboko kw'Imana niko kwanshoboreye ububasha bwayo. Narabubonye mu murimo, kandi ibikomeye byinshi byarakozwe. Abantu ibihumbi byinshi mu maso y'abantu batewe umwete n'ibibwizwa by'Abadivantisiti kwiga ibyanditswe byera, kandi muri ubwo buryo kubwo kwizera no kwezwa umwuka wa Kristo binyuze mu Mana, sinigeze mparanira kuvugwa neza. Hano aya magambo munyasomye rero mbasomye ubuhamya bw'abantu bategereje ibintu bigatinda. Baravuga ngo nubwo byabasaba ko basubira inyuma bagatangira bundi bushyashya, ntibasubira mu byaha baretse, ngo kuko Imana itinze, kuko ntabwo basubira mu byaha baretse. Nubwo byaba gute bikagenda gute, ntabwo tuzi neza ko twakoze icyaha cyatumye Yesu ataza, ahubwo tuzi neza umurimo Imana yadukoresheje. Tuzi neza ko imbaraga bituyoboye ari iy'Imana. Turibuka ibitangaza Imana yagiye ikorana natwe, turibuka ububyutse bwabayemo. Ahandikeye ku banyabwenge, nta cyatuma dusubira inyuma. Nubwo ibintu byatinda, dukomeje imbere. Nshuti muvandimwe we twari muri cyo cyigisho, dutegeranye kugaruka kwa Yesu. Ndasabye ninginga ngo ucunge neza ko ibyaha byo mu mubiri wawe byakuweho, ko urubanza warukize, nk'uko uyu mugabo atazi ubuhamya ngo nakize urubanza rwanciragaho rwo gupfa, urubanza rwaragiye. Ucunge neza ko urubanza rwarangiye. Ucunge neza ko kwihana kwawe gufite ishingiro mu ijambo ry'Imana. Ucunge neza ko wejejwe. Noneho ubitegereze, kuko ibindi byose ibikureba byararangiye. Umurimo wo kwezwa muri wowe ukorakomeje. Ubitegereze, kuko guhera ko ntabwo bizahera, nubwo byatinda bizasohora. Soza ndagusaba mwinginga ngo wowe kugendera ku bwa mugenzi wawe, wowe kugendera ku kwizera kw'abandi, ugira kwizera kwawe ushingiye mu ijambo ry'Imana, ku buryo n'igihe Imana yakubaza ngo ni iki wiringiye, wayisubiza ngo ibi ngibi niwe wabivuze. Reka nsome ikibazo cyo mu migisho ejo twize ku ngingo yo kuwa mbere. Muranyihanganira, ari mu rurimi nashoboye gusoma neza, ariko murarwumva, ari mu rurimi rw'Ikirundi, ntabwo twabonye mu Kinyarwanda. Ariko hano hari ikibazo gikomeye cyane cyarabazaga ngo, ikibazo nagisumye nyimaraho umwanya, ikibazo nawe ucyumve cyo mu migisho y'ejo ku ngingo yo kuwa mbere. Cyarabazaga ngo ucyumve.
hamwe hagira umuntu ukubaza ati mbese ni igiki Yesu yagutabaye ubona wamwishyura iki? ubwo kwishyura ni ugusubiza. hagize umuntu ukubaza ngo Yesu muziho iki, ni iki yakoze mu bugingo bwawe, ubona wamwishyura iki? ntuvuge ibyo abandi bavuze, uvuge ibyo uzi byabaye. mbega ni ikihe gishinga ntahe cyawe bwite watanga kijyanye n'ubushake bwa Kristo mu buzima bwawe? ubuhamya bwawe ufite kuri Yesu uyu munsi ni ubuhe? ni iki Yesu yakoze mu mubiri wawe? ni iki yakoze mu bugingo bwawe? ni iki yagukijije yataza ko warabaye iki? ubuhamya burakwiriye washutiwe, burakwiriye. ntabwo nsoma igicisho cyose, ariko icyo nshaka kuri uyu munsi hariho urusaku rwa mu gicuku, aho abantu ibintu biri kuba. reka mbabwire, sigaye mbabara cyane. ugasanga gurupe y'abantu yari ikomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. hari gurupe byabayemo, sinzi mu byibuka umwaka ushize, gurupe yari ikomeye igihe kimwe, ikomeye ndabyibuka. haza kuzamo umwigisha. igihe umwigisha yari agiye, gurupe yose niyo yabaye nk'igenda, irahagarara burundu. bivuze ngo mumbabarire wenda kuko ndi muri gurupe hari abantu bankurikira, bivuze ngo ukuri bari bafite naho ngo ko gushingiye nyine naho ngaho. ibi ngibi iyo mbivuga n'ubu ngubu biracyaba. Satani agenda akora ibigeragezo. uzi kugira ngo itorero ry'abantu 800, umukuru w'itorero umwe agusha abantu 800 bose, ngo uriya muntu wakuba atakibonetse muri itorero ntabwo ryashoboka. ndabyibuka ni muri za 2008 hagati ya 2008 na 2005, umukuru w'itorero yavuye mu itorero, ava mu itorero baramujyana muhindurira ahandi. itorero hafi ya ryose riramukurikira aho agiye. ati sinakongera gusengera hano runaka atakihasengera. ariko ubwo uwo muntu yasengaga Imana, yasengaga uwo muntu. umuririmbyi umwe akava muri korali yose igasenyuka. ati nigute twaririmba se Daniel atakiririmba? nigute twaririmba? ubuhamya bwose budashingiye ku Mana bukwiye gucibwa. nababwiye ngo urusaku rwa mu gicuku ruba ari inkoko igosora abashikamye ku Mana bakayigumaho, abashikamye ku bantu cyangwa ku kindi kimwe cyose bakanyeganyega bakagwa. buri wese ngo yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro. bamwe bubakishaho ibikenyeri, abandi ibyatsi, ariko byose bisuzumishwa umuriro. buri wese yirinde ukuntu yubaka, kuko mu rubanza umuntu azajya mu rubanza nk'uwo yabaga ku isi wenyine. ubuhamya bwawe butandukanye n'ubwanjye. hari impamvu yatumye uza mu itorero ry'Imana, hari impamvu yatumye ujya muri korari, hari impamvu yatumye ujya muri gurupe. ndetse ikintu cyagiye kinkanga ni uko abantu bagiye basenya ibintu bigasenyuka bikomeye, ni abantu bagiye baza nyuma mu bintu ndetse bakabivamo n'ubundi imbere. uwo mukuru w'itorero mbabwiye bari baramuzanye kuri iryo torero aje kurifasha, nta myaka 3 yari ahamaze, ariko bahamuvanye kimwe cya 3 cy'itorero cyaramukurikiye. ati ntabwo nakuneye kwasengera runaka adahari. kuri iyo gurupe mbabwiye ntavuze izina, uwo mubwiriza ntabwo yari ahamaze n'amezi 2, nta mezi 2 yari atambutse, ariko gurupe yose itisenyuka. ati kuko uyu muntu atakiboneka ntabwo nkibonetse nanjye, hasigaye imbarwa. mu makurari naho nuko nguko bigenda. reka mbabwire, hari icyo ukwiye gushingiraho kwizera kwawe uyu munsi. kwizera kudashingiye ku ijambo ry'Imana, kudashingiye ku buhamya bw'iby'Imana yakoreye muri wowe, ko kwizera gukwiye kubaho mu izina rya Yesu. kuko umukwe ntatinde ibintu byose birarangira. none se buretse ko abantu bagenda bahinduka, ko bashobora no kuva mu byo bizeye, bakabireka, bagusiga hehe? aya magambo tuzayiga, turi kwiga kubyo kurema igishushanyo, tuzayiga. iki cyigisho ndakikurarikiye n'ubwo umutwe wacu uzakige witonze. reka dusenga Imana. uhoraho Mana igira neza, Mana ikomeye, uri mu ijuru ahategerwa n'inkozi z'ibibi. ni wowe ucunga ubwoko bwawe, wabibwiye Yohana umuhishuzi yuko ari wowe ufishe inyenyeri mu kiganza cyawe, bityo kandi uri hagati y'amatorero yawe arindwi.
duhe kukwiringira. Turi mu bihe bigoye, ibihe bidasobanukiwe ubwonko bwacu, nta handi twabona igisubizo uretse mu ijambo ryawe. Utuyoboremo data, duhe kugira ngo ibyiringiro byacu bibe bishingiye kuri wowe, duhe kugira ngo gukiranwa kwacu gushingire muri wowe, duhe kugira ngo ibyaha byo mu mibiri yacu bihanagurwe n'amaraso ya Kristo, nta kindi kintu ugendeyeho. Duhe gukiranwa kuva mu bwenge data. Ijambo ryawe riratambutse, uritambukiye ni umunyantege nkeya, umuswa utagira ikintu akora atari kumwe nawe. Ugendere imitima araryumvisha, ufashe buri muntu wese wumvise icyigisho, uduhe ibyiringiro bizima. Ubwo ugiye kugaruka, waza none watinda, twasinzira twe twakubona, ugiye kuzamuka mu bwami bwawe. Utinde gucika intege data, utinde kwizera ubusa. Ubuntu bwawe n'amahoro bibe ku mutima buri wese, mu izina rya Yesu.